gusa mu kuva hano nkasiga nkoreye ikosora ziriya bici ku buryo zizasigara zivuga ziti uyu mutipe kweri. Ngiye gusiga mbakoreye ubugome ku buryo ewana aho uragera ngo ngire inama. Sheri njye ariko mfite ikibazo cyo kuba bigejeje isaha mutarateka. Oya ariko ndatetse. None se ko mwatinze guhisha ko kuba umuyoboye ko naburaye? Ariko se koko urakomeza uvuga ngo nabukuraje njye nigeze mbukuraza. None se ubwo mbishinje nde niba ari we mugore hano muri uru rugo ari wowe watetse? Kabutindi kabutera si uriya si Jama waje se we warayibitetse. Njye warayibitetse umunyu ungana kuriya koko. Ku buryo wavuga ngo nabukuraje. Jama ni watetse umunyu ungana kuriya. Kwagira ngo ni inkware mwari muteze. Njye umva byari maze kunanira. Birangoye. Wanyambaranye headphone uri kunyiryaho banerereye mu ngoma me. Akunyima njye mfite akabazo. Nishoro ko twaryamye ari amahoro. Nasaga numvishije muri iyi nzu basakuza ukuntu zirasaga zaje kuzamuka gute mani byo kuzamubwanga imyunyu ibiki. Ese wakinwe ntuzwe nyine wa muti wari wawukoze. Nose byangize boss yagiye kurya nako yigeza ry'amana. Yaburaye. Mu kubura baranyina aratuza birangije aho ngakora ko nyine yari banyereshyize mu ncupa ntabana. Barakera by'imyo bitabizi. Ubwo ntabwo cyo cyanshimishije. Sheri, bazarike. Njyewe nuko kwibana. Ari yatse, ari nawe. Nagukuriye ingofero. Uri mapanzi biteye ubwo. Njyewe natungwe n'ibigambo wavugaga. Narebaga ndavuga nari uyu mutipe ibintu avuga ari kubisoma. Saa 12:45. Tururururu. Na 47. Amusa. Wanyemeje. Ariko wajyahaye. Anye ncubije ubwenge kugiye. Muri unyinisha guteze ibintu tubipanga inama yavuye mu mutwe wanjye niwe master plan igitekerezo wigeze turi kugendana waratwitse man ntari ndashaka ko tugira kondisiyo nkagukorera umuti urenze uriye. Urashaka iki? Okay hanze mizeye kutera kwanza kutera imana. Okay twara akana koroshye saza baranyuma y'ukwezi. Wewe ntari bibanda javuze cyane. Ikindi rero nawe kirenze kuri ibyo. Na mu gitondo ni kakagati kamwe karaso yukaco. Amandaza abiri buri gitondo. Shaje mauri daje ko amandaza buri manda urumva ikibazo. Ushaka kunyaka ipaki manda ariko zino bitch tuziraburiza noneho ziboneka ibintu ari daje. None sasa umupango ukurikiye. Unsanga mu kanya mu gikare ndaho kugiye. Serike uretse ko nakwihoreye ukagira ngo nagusuzugure kuri telefone, ariko hari ikintu nibajije. Mama wadutaye imyaka ingana gutya akagenda ntahindukire ngo azadushake, ubundi nujya kumushaka uribwira ko numubona aribwo azakwereka urukundo cyangwa akatwereka ko twitayeho dukunze. Ubwo ibyo bintu usuku kujya guta umwanya. None se boro kugumya kwicara gutya tutazana ubyeyi wacu aribyo bimaze iki? Sijya ko ibya mama byo none mbitekereje sinjya murenganya kuko nawe akibana na data ntabwo yaramworoheye. Ariko siko njya ndebe imico yawe nkabona uburyo ubana n'umugore wawe nkabona neza ni papa. Njye nibaza ubu rero ubuha uriya mwana wawe bikanshaka. Rero njyewe narabitekereje ndareba mbona nkwiriye kujya gushaka mama kuko abagabo ntabwo ari beza. Ako ryari nakwemye kuzajya ugarura ibintu byarangiye. Ubwo urumva yatari inzigo n'inzi kuri kuzana hano. Ubwo ibyuriya mugore wagiye ubu bizanye gute? Sinakubuje kuzajya ukomeza kuzana ibintu byarinde cyane hano. Sorry pass.
okay cyakora wenda umaze gukura umuntu mukuru usigaye uzi kwihitiramo nta nubwo nawe ubu nakubuza niba byakujemo n'umwanzuro wawe gusa icyo nakongeraho nuramuka ugiye ntuzatinde ntuzategereze ko vakansi igusanga mu gasozi kandi numubona nibura uzamukomve kurebe ko wamuzana ariko nunamubura uzagaruke aho ngaho ntaribi nzajya kumuzana ahubwo ikibazo dore ni iki umusaza wanyeretse ko azanjyana nta mafaranga afite basi nkeneye nka 50 mille kugira ngo nzabashe kugerayo ibintu bigende neza mu gitondo nujya kugenda ndaba nayaguhaye gusa wibuke ibyo nakubwiye umubona muzana umubura uhindukira ushobora no kumubona wamubwira ngo muzana akabyanga gusa bro nkwisabira kandi kanukana iki kandi subwo umbabarire nyiyemera uriya mugore wawe mushyashya wazanye arimo aranca amazi arimo aransuzugura umbabarire utazatuma nsekurana nawe nkamudunda hanyumvira kandi ibintu utangiye kakanya uramfata nabi ntabwo mubizi umwigisha wananyubaye tu nawe nzajya mwubaha ariko nakomeza kunyigeraho wadanje nzamukoma bisira aka kanya mutangiye gushwana nta n'ukwezi kurashira ariko bro ntabwo bizi ntabwo nabona ukuntu mbigusobanurira kubera ko wenda kimuharaye ukimukunze ariko uburyo ibintu ariko nkorera ntabwo hamwe na kariya karumuna babwire baranyubaye nagumya kunyigiraho wadanje nzamukoma nigende ariko ibyo twe kuzabitindaho nawe nzabisuzuma ndebe ariko jama uri hano cyangwa nanone ugiye kunsuzugura mbabarira unsubize kandi numbeshye uvugishije ukuri uriya munsi ninde watetse urabaza amenyo y'inko kureba umunwa ninjye watetse kuki boss ari hano wavuze ko ari njyewe nicyo kibazo rushe kumbaza ubura mu kazi kanjye ubona ibiba yanyishe ujya wibuka ko ndi mabuje waretse koko tugaturana tukabana mu mahoro uri mabuje ariko ntumemba dore impamvu ugiye nakoze none wowe waje wariyemeje ushaka kunsenyera ushaka kuneranya urashaka se umugabo wanyinga kubera iki weho niba wumva ushaka kunandukanya n'umugabo wanyishakiye uranshaka yahe mahoro buriye reka ibyo tubyihorere ngiye ntabwo ushaka kugusenyera dore impamvu ugiye nakoze biriya bintu bya munsi rero nawe urabizi wateka ugacika umunyu uri kumva iyo usaba si imbabazi iyo usaba imbabazi nta muntu wari kukubabarira ukareka kumbesera ubwo umugabo azi ko ari njye wamuhimye umva rero mva nkubwire urabyiyemere ko ari wowe watetse ukanabishyiramo umunyu mbanda nataha wicara uvuga ati boss mbabarira burya cyagiye nabeshyeye mabuje reka sha barakubeshya mbabarire cyangwa unabyihorere ninjye watetse kandi byarara imbere nagusatura urwo rutku ninze imbere ariko ubundi akuburi uru rugo nzabituramo umutwe tu ubwo umukozi agiye kuzajya ahangana nanjye ariko uribeshya ngende umugore wo muri iyi nzu ntumwangishe ngo ntabwo nasezeranye mbanda afite gahunda yo kuzanyambika impeta akajyana imbere y'umurenge bino bintu binagahenda mbanda azanyambika impeta niba ari nacyo witwaza bishobaye iki ko mbona ubundi bagirinda bagenda kunyishyira muri iyi nzu bagiye bande se bakwica ntabwo ejo bundi murya ibiryo birimo umunyu jama wajya atinyuke ejo avuge ngo ninjye watetse uriya munyu wose uzi ko ari nawe wabitetse iki aratinyuka arabivuga se nase ujya mu kikoni nutwe urimo urarira ubundi bigenza ute arambwiye ngo nyinga azajya akomeza nteranye inde jama ako karaga ngo ukibonyemo iki akundi wakirukanye ntabwo uri umugore muri uru rugo ntabwo se mbanda baravuga ngo bamaranye imyaka ariko ibazagizeho umuntu w'ingukanga agasanga uri kurizwa n'umukozi wikangura umugore muri uru rugo maze rero yanjyagera nawe ngo niriki ikajya ibyemeza shamana ubwo se nawe yarabitinyutse ariko wa mugani we nka muri uru rugo umutima wanjye ufite agahinda pe ngo rero ihangane kandi nawe nk'umuntu mukuru nyine ushaka uko ubigenza ako umutima wawe wagiyemera nese ubundi ngiye ngutwaye iki kugiye kunura umujinya wabo ngiye ngutwaye iki wagiye ubamfashe kikariwe mbimbere cyangwa nawe ukubitane nabo uretse mbanda nawe arambona ngiye buriya nawe imana yankoreye ibikomeye
Imana yarandinze indindira abantu cyane rwose. ese wowe ukanyagawe mbanda ubangana iki? Mbanda yageze mu mujyi arakira araryoha yubaka amazu ashaka umugore mbese mumeze neza. Gusa ikintu cyamunaniye ni iki? Mama urushako byaranze ubu afite umugore wa kabiri. Umugore wa kabiri? Afite umugore wa kabiri, wa mbere barashwaye. Mbanda wanjye Mbanda n'ingano ye nzi yakurikije papa neza neza. ntayimanye n'akabara koko. Ubu koko arashaka uko yabayeho n'abo bava inda imwe batatanye ko ari nako abana be bazabaho. Ubu nibyo yifuza. Ikintu cyambabaje yari afite umugore mwiza w'imfura wamwubahaga. Umugore we wa mbere yaramwubahaga, yakoraga buri kimwe. Nyuma aza guhura n'inshoreke, aho mumaze guhurira araza intare mu rugo agataha akamukubita akagira ati nkagerageza gukiza. Umugore agiye kuzabona amahoro agiye abuze atanga agahinda arigendera. Nkaho haje inshoreke ubona iyo bari kumwe. Ariko se wowe kanyagowe uriya musaza mwamenyanye mute kugira ngo arinde ubwaza kukwereka homba? Musaza rero wandangiye ahangaha kera najyaga mureba nkamwibuka, nanza kumubaza ariko nta makuru yo mu rugo. Arambwira ati rero mama wawe se anze ahantu ariko se umuhe wamumenya. Ndamubwira ngo mungezeho nta kibazo, niko kuza nyereka ahangaha rero birangira tubonanye. Banishimwe Gusa hari ikintu yambwiye mama, yambwiye ngo waje kongera urashaka ngo ndetse uwo mugabo mwashakanye mwongera murabyara, ariko abo bana simbabona ahangaha n'uwo mugabo simubona. rero naje gushaka hanyuma abana nabo umwana yarize yararangije afata murumuna we aragenda kugira ngo nawe azamurihire kuko yari yararangije ishuri akora. Aramujyana kugira ngo nawe azamushyire mu ishuri, nta bushobozi nari mfite. Naho ubundi umwana wanjye ibyo by'urushako nibyo narashatse, iby'ino si nawe urabizi. Umugabo yaje gupfa ariko yari umwana mwiza, ari imfura. Nabona icyo Pole sana mama. Rero bidatinze nahita icyifuzo ko ejo wazamfasha ukaza akajya kukwereka garamfuye, kuko ahantu aba ndakeka aragukumbuye cyane, hashize igihe kinini atakubona. ariko ntawe uyoberwa iyayo, nimubona nzamumenya nawe amenye. Ubwo rero ejo uzaza tujyane kukwereka. Murakoze cyane. Bro surprise. Karibu Surprise. mama, karibu. Mama wamubonye girlfriend yarakuze. Karibu mwicare. Feel free, ni karibu. Hano waruje kunyereka. Nimuzanye kwa girlfriend nkamureba se Mama, cyane ntabwo mwibuka. mama dore uyu ni umudamu wanjye yitwa Bijou, uyu ni umuvandimwe we. Bijou warashatse? Mama Mama no reka niba bashiki bawe nakubwiraga. ngo iki abo ngabo baje ikibazo. Ayiwe umwana wanjye. Bijou! Bijou